baye kaze mu daily update uyu munsi. Ariko mbere ko tuyitangira, tuba dufite inkuru buri giri special, gira ngo muri kubona abantu bari hano. Dufite Yago, dufite Phil Peter, dufite Emirene. Ibintu naribu igomba kubyinjiramo. Ntimujye kure turaje tubivugaho ni muri daily update uyu munsi. Murabona neza abanyarwanda, abanyarwanda kazi nizere ko meze neza, of course nanjye meze neza. Ikindi kandi nizere ko mukomeje no gushaka amafaranga. Murabese amafaranga akora ibintu byinshi byatari. Hanyuma rero muri weekend twagize mudukuru twishye tujye dutandukanye mu daily update yacu y'umunsi turaza kutugaruka dukubita papa tumango. Ariko mbere ko dutangira turera kuri inkuru ya Davisti na Betray, abagabo bahuriye n'uruva gusenya ihuye. Ngo bimeze gute rero? Abatipe batuguye igitaramo muri hari ya campus ya Huye, kwinjira byari 300 muri VIP ndetse n'200 ahasanzwe. Nukuva ngomba gutangira isaa 12 z'umugoroba ikaza gusoza isaa 4. Saa 12 z'umugoroba show mu matangira yayo auditorium yari irimo abantu 5. Baguze amatike kongera na DJ wa gatandatu uri gutanga imiziki. Abantu baravuga bati bya byose niko akunda abanyarwanda badakunda kubahiriza amasaha. Amasaha araza kugenda, baraza kugenda baza, saa moya zibazikubisemo abantu bakiri 5 DJ kiri gutanga imiziki, nabo bakajya banyuzamo bagasohoka. Bikundi bikomeza kwanga saa 2 zigeze stira abantu barabura. Hanyuma uyu kandi Betray yari ikojeje hano muri radio yihuye hano muri campus bayita Agaciro Radio, aravuga ati wana njyewe muze ngiye gutwika ihuye abantu yabana. Nyine yivuga imyato, yivuga ibintu agiye gukorera muri show. Amaze gutwika ategereza abantu saa 2 wapi. Bimaze kugira mu masaha abateguye igitaramo baravuga bati none ari igitaramo tugira ubuntu turebe ko abantu bari buze. Ewan abantu bakora naho barahamagarana ariko biranga. Bigera saa 4 ubwo igitaramo cyateganyirwa gusoza harimo abantu bagera muri 11. Abantu barahamagaranye biranga, igitaramo cyo ku mafaranga cy'ubuntu biranga, abatipe birangira bongeye bitahiye nta gitaramo kibaye. DJ Masai ni bwo arimo azinga ibyuma yerekera. So urumva rero abatipe bahuriye n'uruva gusenya hari ya bori huye nyaboneka. Ntimujye mujye gutegura igitaramo, mujye mugitegura neza cyane. So maybe ni management y'abagiteguye cyangwa se aho cyari bubere. Ntago twa blaming a Davisti cyangwa Betray kuko bo byabo bari bari batari kubikora, ahubwo abahuza n'abantu niho hajemo ikibazo. Ubu tuvugana showbiz nyarwanda irimo amatiku menshi kurusha amafaranga yirimo, ni ikibazo. Ubu tuvugana nuko twese tubivugaho cyangwa twatangiye tubivuga, hari inkuru yuko Yago agiye kujyana abanyamakuru cyangwa se bamwe muri bagenzi be bakomeje kumwikora cyangwa se kumubuza gutera imbere. Mutimeze gute rero? Umunyamakuru uzwi nka Rwaya Nyarwaya Yago Inosa yamaze gutangaza yuko agiye gutwara abantu muri RIB. Ari gutegura ngo ikirego cyangwa se statement azajya gutanga ikubiyemo abantu bamurwanya bari inyuma y'izi saga zose ziri kuba, amavideo ari gucicikana avuga ko yateye abantu inda. So ngira ngo muza interview Yago yagiye akora. Hari aho bwa mbere yakoze interview ari kumwe na Phil Peter ari kuvuga ko nta bushuti bafitanye. Muribuka saga za Yago abura YouTube channel, muribuka abantu yari arimo mentioninga. Ikintu rero yavuze ko agiye gukorera iyi statement cyangwa se impamvu agiye kujya muri RIB bimaze kumurambira. Yagize gutya ngo ategura igitaramo kiri tariki 22 ngo murabizi Nash album yiwe. Hanyuma ngo abantu batse batangira gukoresha ama interview bavuga ngo nateye indango yakoze ibiki n'iki. Ati rero abantu bansebya ndabazi. Ati kandi abiri inyuma ni abanyamakuru. Ati impamvu kandi bakomeza kumugendaho ni ukubera yuko yinjiye mu muziki ntawe abajije, ntawe ahaye ruswa. Birumvikana of course sinzi nimba wenda abanyamuziki wenda babizamo batanga amaruswa baratubwira nabo. Hanyuma ngo kandi akaba successful nta n'umwe abikesheje, bakaba bamugira ishyamba bakavuga bati rero Yago ni iki tugomba kugira ishyamba. Nawe ati ngiye gutegura statement irimo abanyamakuru bose bari inyuma y'ibi bintu. Twebwe nk'abantu twabirebeye hagaragara ntabwo tukabura kuvuga ko ino statement Philip itazayizamo, azayizamo pe kuko ari mu bantu tubona ko batabanye neza. Umuntu bita Emirene ntabwo statement ashobora kuyiburamo kuko nawe mwabonye ziriya video. Hanyuma hari interview Yago ubwe yivugiye avuga ati iyi entertainment yacu irimo amashyari kugeza nabigereranyije n'ibindi bintu biremereye. Ngira ngo kano ka video kiyo murakaze urwango ruri kuri social media no gushaka gufungishanya hagati y'abajene hagati muri bo rumeze nk'urwango rwahemberwa gakiriya gihe mbere y'uko genocide iba.
urwango rwigishwaga abanyarwanda binyuze muri kangura binyuze muri nyiramacibiri binyuze muri kuri RTM umva kayibona nyine muri angle ibintu biremereyemo kuryo avuga ati nyaboneka reka abantu bantu ngire gutya nge muri libu ba reporting bitazaba birebire okay reka turebe uko bizagenda ari kandi muri bukwe ko yego afite launch album tariki 2022 z'uku kwezi ntano ka Kigali harimo abastari benshi nizere ko muzahagira mu supporting intambara ku mbuga nkoranyambaga hagati ya Dumba na Titi Brown muti bimeze gute rero irango murabizi ko Titi Brown amaze giye kingana n'ukwezi n'imisi miki avuye muri gereza giye muri gereza buryo yaburanaga hari abantu bamugiye inyuma baramufasha barumushyikira harimo ba Dumba Decat ku mbuga nkoranyambaga irango murabizi uko Dumba ari wa creatinze ivuga ngo free Titi Brown batangira nyine kumurwanaho bakaje ba postinga video ziwe bati nyaboneka Titi Brown nafungurwe narekurwe hanyuma kubwo kubugenza cyaha bwiza dufite mu gihugu icyabara kigenzura neza koko baza gusanga Titi Brown arengana bivuze ngo mu kuva muri gereza yagombaga kugira gute yagombaga gushimira byaranabaye asohokamo arabashimira ba Dekati ashimira ba Jihadi bamuvuzeho ashimira n'abandi benshi ariko noneho yibagirwa gushimira witwa Dumba Dumba ngira ngo murabizi n'umuntu ukora igikorwa agakurikirana credit yiwe akareba ko nimba igikorwa yagukoreye wagihaye agaciro nimba wamushimiye cyane nimba wanagipostinga ngira ngo muzi sagaziwe na Bruce Melody ubwo yamukoraga indirimbo inshuro nyinshi akagakuzipostinga akamubaza ati niki gituma uta posting indirimbo zanjye kuki utama credit ibintu ngukorera kandi ngukorera ibintu byiza so birangira baje kwiyunga Melody aramusemba basinye ibyo bigandura mwarabibonye Titi Brown nawe mu bantu yashimiye ntiyashimira Dumba Dumba ranyije ramuhamagara live ati ngwino ngero no nkubwiza kuri wa mudage ati ni gute ngiyewe nkukurikirana nka kurwanda nka ku bintu ABCD ntucimire Titi Brown sana aribwo yabyibutse aravuga ati nyaboneka nyine wenda urabona ukuntu byari bimeze havamo kwisobanura ariko mu byukuri Titi Brown yaraga kuri kuba yashimiye no mutipe uko n'umwe mu bantu bamurwanyewe so nibaza ko ino nkuru ikintu kirimo cyiza umuntu wari wese nimba kugiriye neza ugomba gufata intambuka ukamushimira sinangombwa ngo ajye gukwibutsa yego nyine kwibutsa nawe yarengereye wabatenewe ni ibintu bisanzwe ariko niba umuntu akugiriye neza teri nambwe ushimire siko bimeze so irango rero byari ibyo ngibyo baserereye birangira biyunze amusebera n'andi mafaranga munakomeze musupporting Titi Brown aracyafite GoFund na nimero ziwe mugiye kuri Instagram iyo mwazibona bibutse ko ari no gushinga ishuri ry'abanyeshuri ryisha abantu kubyina azajya nasura amagereza agiye atandukanye kugira ngo abafashe kwiyumva nyine cyangwa kwisanga muri ibyo bintu nyine by'ibihano barimo nyine biyakire kuko yabinyuze maze ukuntu bimeze so nuko ngo ukora bimeze mu handi makuru rero Apotre Mutabazi yagize gutya yandikira Senateri Evode aravuga ati nyabone nyakubaha ati mudufashe mushyireho ikigo gishinzwe kwita cyangwa se gukurikirana abagabo bamara gutera abagore inda bagatandukana bakemera kuzajya batanga indezo ariko ntibatange izo ndezo ikigo gishinzwe kubakurikirana ntabwo ari ibintu bibi ariko nanone murabizi ko ibintu nk'ibi leta ishora amafaranga ikajya mu bukangurambaga ikazana abantu bagomba kwigisha ibyo bintu njye numva atari gutyo byagenda ahubwo bakongera imbaraga mu kwigisha abo bakobwa batwara inda zitateganyijwe uburyo bwo kuzirinda aho Betray yahuriye n'uva gusenya Bushari yahakuye ikimasa muti bimeze gute rero ngira ngo muzi ko Betray na Bushari bahoze bakorana cyangwa se bari kumwe bari bond muri Green Ferry Music bazamuka bazana icyo bita Kinya Trap hanyuma baza kugira gutya baratandukana Betray akora ukwe Bushi dakora ukwe mwe gakora show ndagakora show mwe akora indirimbo ndagakora indirimbo ariko ubu tuvugana Isango na Muzika Award ngiye kuyigaruka kugira ngo mbashe guhuza inkuru z'abantu bantu. Ngira ngo muzi Isango na Muzika Award Tour. Ni tour iri kuba y'abahanzi biri kugenda baperforminga ahantu hatandukanye kugira ngo Isango na Muzika Award final aho izabera abantu bazahembwe bakwije n'ukuntu abantu bagiye batorwa kuri ibitaramo byabo byagiye byitabirwa. Ngira ngo murabizi ko tariki ebyiri ihuye Tom Close n'Eringabo Bush bagomba kujya gutaramira ihuye. Ngira ngo amafoto muri kuyabona uburyo Neri Ngabo, Tom Close, Bush batwitse hano hantu. Hanyuma aho hantu kandi Bushari yakubitiye abafana bagasara ni naho hantu
bicwe na Davis D bategurira igitaramo bagashya bakabura umufana numwe girango mu nkuru nakoze hejuru dutangira kino kiganiro mwabonye ko Bitray muri sare we na Davis D nta bafana bari barimo none ubushari nawe yongera kugaragara mu tangaza makuru avuga ati ari abapeti barimo bapeti frame bashaka kunyigiraho utuntu twa niki niki bazana za vongere zabo ngo bapeti bagende gakeya kaje bwami zijya zinyinjira muri life nago njya ninya kuzivuga kuko ni ba petit frère mbita bandogojela ye bandogojela yo banyinjiriye ariko nanone nagomba numva nabitsangiza aba fans banje kinya trap gango kuko kinya trap gango yankundiye umuziki nago yankundiye ku ari slenge ibaho mu Rwanda ngo bita kumena umuceri sinzi urabona ukurikije ako ka video ukakurikiza ukuntu Bitray aho yakubitiye ariho bushari yari yakubitiye mbega byasaga nka hari ukugongana Gumya zime yundi yake cyangwa umwe yakire mu wundi isivungire vungire ashobora gusanga zireba Bitray Hanyuma rero yuko umuhanzi Neri ngabo agiye patangiye guperforminga aperformize jo bundi muri isango na muzika tua yanatangaje no nkuru ivuga ati ngiye gufata indirimbo yanjye bitanwe cyangwa se nywe bitewe nuko bivuga ariko ninwe nyikore cyangwa nyisubiremo izakoreshwe mu gihe cy'amatora ndi kwamamaza umusaza ngirango muri buke ndirimbo Bruce Melody yakoze mu gihe cy'amatora nawe twatoye twatsinze murabyibuka ibyo byose nanere ngo nawe yatangaje uko agiye gukora iya ndirimbo yiwe akayihindura ikaza muri uburyo kwamamaza cyangwa se mu gushyigikira umusaza tegereza turebe iyo ndirimbo ukuntu izaza imeze hanyuma ngirango hari amafoto muri kubona ya Chris Easy ateruwe na n'umusore ariko muri bari no kumwihanu uyu musore abantu benshi bari baragize ngo n'umugabo bashobora kuba bakundana ariko ntabwo ariko bimeze amafoto yari yasohotse tuyavugaho ubu noneho ntabwo ari planka cyangwa icyo ahubwo uriya musore bari kumwe cyangwa surira mugabo ni mukuru we uba mu Bubiligi niko amakuru ahari avuga nicyo hamyani mukuru wa mubirigi niko akunana mukuru wawe mu gacelebrating akaba yanaguterura nibintu bisanzwe so ntago rero precise ari umutinganya ahubwo nuko ari mukuru we wari kumwiterera barimo benjoyinga bishima hanyuma rero ikindi kintu wamenye no kutariki 2025 zo kwa 12 hano muri BK Arena abakristo tugomba gutarana na Israel mbonye girango mwarabibonye ariko batumira tariki 2025 nyaboneka nimwibagirwe tugomba kuzajya gutara maze abari kuri Noheli Nezeri mboye. Hanyuma ikindi kandi mwibuka ko Bruce Melody tariki 13 afite igitaramo Portland ni muri Amerika. Urumva ko muhungu wacu akomeje kubigenza gutya. Banyarwanda banyarwanda kazi rero mumaze igihe mubona Bruce Melody yikatisa muri Amerika agaruka mu Rwanda ajya hehe. Ari kumwe n'abantu babiri abantu batari gutekereza hari kumwe n'ubita Coach Kayen na Sash Vibes. Muri kwibaza ko bari gukora iki butuvuga na Bruce Melody nibanga ari kumwe cyane ari gushootinga ama video y'indirimbo zigiye zitandukanye ngirango murabizi yuko Bruce Melody 2024 ni umwe mu bantu bategerejwe kuzashyira album y'indirimbo ze hanze so butuvuga na rero ari gushootinga amwe mu ma video azaga azakoreshwa muri izo ndirimbo ziwe azaba ari guta hanze muri album yewe ngirango murabizi ko n'umuntu wandi bantu utegereje bazaba badukubita album muri ra mwaka 2024 harimo King James akazamo na Butera Knowless Bruce Melody rero ibikorwa byo album ama video yayo yatangiye kwa shootinga ari muri America hanyuma kandi muri izo ndirimbo zaba ziri kuri album yiwe twitegemo no ndirimbo bagiye gukorana cyangwa se bakoranye na Medi ngirango mwabunye tu video bari kumwe Zimwe mu ndirimbo ziri gushootingwa n'iri ndirimbo naye igomba kuba irimo. Appreciate you. We are so happy for your achievement. Ndirimbo redi yararangiye. Yakoreye mu Rwanda. Ikorwa na Element. Uhiriye babyita marketing. Mu bucuruzi. Katwitegereze turebe uko bizaba bimeze hagiye gusha. Umutekano w'abahanzi b'ibyamamare bikomeye ku isi uri mu kangaratete. Bimeze gute rero? Girango muri bukubwa The Ben yajyaga mu Burundi. Bakamwiba telefone nyaboneka nimba ufite abantu bagucungiye umutekano umuntu akazaga kwiba telefone ni gute umuntu atana tuburozi mu cyo kunywa cyangwa ukaba wapfa si ibyo gusa ino video yagiye hanze mubanze muyirebe uratekereza kuba ufite sekirite ikurinda iruhande kuzengurutse umuntu akazana kuvuga gukora mu mutwe agatwara ingofero uwo muntu bakamubura kandi muri kumwe aho ngaho uwo muntu ugutera icyuma se ntiyakigutera ntibamubone
nimba umuntu azagafata ingofero akayikura mu mutwe ufite ngo abasekirite bakurinze bivuze ngo cye hasi yagukoma n'icyuma mu ndu gapfa ntagira ubimenye nyaboneka rero ama company ashinzwe ibintu bya sekirite mwongera imbaraga mu training abantu banyu baturindira abasani bacu nyaboneka kuko rwose nimba ari nk'ama video agaragara abanyamakuru bari gucomeka ama mikoro mu baritiste babaka ama interview mu buryo wagira ngo ni ku ngufu like kitse karakana re gucomeka mata comekamo nakagerenade cyangwa nakantu kagasaza you know so rero umutekano w'abaritiste bacu ntago rwose wizewe mugerageze nyaboneka abantu mucunga imitekano bamubi nabandi umutekano kazwe abaritiste bacu bagira umutuzo murakoze cyane rero turabakunda twizere ko mukomeje kuryoherwa n'ibiganiro byacu mwe gukora subscribe the man here Mr. Zins Africa thank you so much ciao